Nyine none se? Reka babaroge amashuka waraye n'umugabo wawe mwarayeho. Undi muntu wo ku gasozi azayamesa, abona umugabo yariturije agufata neza, azagenda afate ya mashuka na ya myenda y'imbere wamuhaye, agire ibyo akoreraho, hanyuma uryame murare mushondana. Uzi gupfa ngo iyi shuka ntabwo wayitebeje abantu bazima bakuru bapfa ngo iyi shuka ntiwayitebeje mu buriri. Ikindi, muzehe yaturinganije n'abagabo kugira ngo wige yige, ukore akore. Ntabwo muzehe yigeze ajya hariya avuga ngo gani mugende mubasuzume. Uburenganzira bugomba kungana imbere y'amategeko. Imbere, yego. Ariko ntabwo muzehe yigeze avuga ngo wigandukire umugabo wawe. Abacana inyuma cyane ni abahe? Abagore baca inyuma abagabo cyane kurusha uko abagabo baca inyuma abagore. Nese ko bajya bavuga ngo umugore umwe ntahagije ku mugabo, ari nayo mpamvu abagabo bajya gucana inyuma? Oya. Uhera he uvuga ko? Oya. Umugore umwe arahagije ku mugabo, ahubwo wowe mugore uko wakabaye umeze kugira ngo ube uhagije kuri uwo muntu ntabyo uzi, nta n'ibyo ushaka kumenya. Uranabibona, uranabibwirwa, ariko uri kubyirengagiza. So wifata umuntu ngo umuhirikireho urusyo mu gihe wowe ari wowe uwo muntu urahagije we kuri we, ariko ibintu bimwe na ibyinshi mu bintu wakabaye ufite ajya gushaka hanze ntabwo ushaka kubyikora. Hari umudamu nabonye arimo arasobanura ukuntu ngo iyo umugore yimye umugabo ngo aba yifungiye imigisha mu ijoro. Probably yes. Ngo ntibyemewe Gusa si ibyo nakubwiye ngo Ariko uburiri ni ni aritari. umuyisilamu. Oya, uburiri si aritari, sinabikubwiye. Noneho ibyo nanabyize no muri Kiliziya Gatolika, uburiri ni aritari pe. Y'urugo. None se kuri aritari niyo padiri n'undi padiri baba bafitanye, bavuye muri ntuza Bafatanye ikibazo. Muri kuva bafatanye mu majosi, bagera imbere ya aritari bakagira gute? Bagahereza. So my future husband, my guy, nta kintu nzaba mfitanye, nta igihe nzajya mba mfitanye ikibazo nawe ngifitanye nawe, ariko urugo ntago urugo kandi ni partie zo hasi, nta kibazo, urugo nta kibazo tuzajya tuba dufitanye. Nyine ubwo nimba mfitanye ikibazo nawe, Niba ufitanye ikibazo nawe, urugo ntago rurimo. Urugo ni ukuvuga ngo ni hasi. Partie zo hasi ntago zirimo. Wowe nawe hasi hagomba gukomezanya.